Yumva nk'umuntu unezerewe, ikindi bivuze nyine gukora cyane. Buriya ntago twari tuzi ku ijana zageraho, wenda nka 50 umuntu yumvaga yazikora, ariko uburyo wakoze 50 n'ijana yazikora, ariko biterwa nabyo. Ubwo rero urumva kuba twarabashije kuzigeraho ni ukuvuga yuko habayemo ingufu nyinshi, cyane cyane mu kubibona ibyo bihangano kubyandika. Urumva ikiba kigoye cyane ni ukubyandika, icya kabiri kigora ni ukubibonera amafaranga yo kubikora. Kuba rero twarabigezeho uko twaba twarabigezeho kose ni byiza. Uravuga ko wumvaga ushobora kutagera ku ijana kubera iki? Icya mbere ni uko ari igihangano nari nakoze ntashaka kugira ahandi ngishyira, kigamije kujya kuri ku mbuga nkoranyambaga gusa. Ngezeyo rero naje gusanga nyine ibyo twibwira ko ari ugushyiraho ugashyiraho ibintu bikagenda bigenda, siko twabisanze. Asanze hari amategeko amwe bagenda baguha, ibi ntago byemewe, ibi ntibyemewe, ibi biremewe. Urumva iyo umuntu arimo gukorana na social media, cyane ndavuga YouTube, ntago abenshi buriya ntago babizi yuko hari amategeko community guidelines bagenda baguhereza umunsi ku munsi, bakakubwira bati ibi ntibyemewe, bakabicyushyiraho, bakaba ubwabo bagikuraho. Ikindi uba ufite abandi bantu bagenda basa naho baguca intege, abandi bakagenda ibyawe babyiyitirira, akabikura akabishyira hariya. Njyewe naje no kugira ikibazo cy'abantu, niba ngeze nko kuri episode ya 50 agashyiraho yitwa gutyo, yitwa 51 na 52, wazajya gushyiraho 51 ukajya kubona ukabona bakweretse yuko ihari. Urumva rero byose byari ibibazo, ariko byageze aho ngaho bicamo. Bicamo urakomeza ugera kuri episode y'ijana. Reka dusubize amaso inyuma. Mu by'ukuri ujya gutangira iki gihangano, ujya gutangira uyu mukino wahaye izina rya Papa Sava, byaturutse kuki? Warugamije iki? Ikintu cya mbere nari ngamije ni ukwereka abantu yuko nanjye ndi umuhanzi nyine. Urumva njyewe nakiniraga abandi, hari ibitekerezo udashyira mu by'abandi kandi wowe ubifite. Icyo nari ngamije rero cya mbere cyari ukwereka abantu ko nanjye hari ibyo mfite mu mutwe wanjye naha abantu. Ikindi ni uko hari abantu benshi bansabaga kubakoresha, bakaba bazi yuko wenda izindi nyina mari izanjye, cyane nka Seburikoko nyine nyina nitirirwa, bumvaga ko ari iyanjye. Ukabona rero abantu benshi baguhamagara kwereka nshoboye ibi, mbashije ibi, washyiramo ariko bidashoboka. Ndavuga nari ko aba bantu ntawagerageza kureba koko niba bashoboka n'irindi soko rikazababona. Nibwo rero nabwo mpuza ibyo bintu bibiri. Ikindi cya gatatu ni uko hari hadutse ino mu Rwanda ibirebwa ari ibyo hanze gusa, kumva baravuga ibyo hanze gusa, ibyo hanze gusa. Turavuga abandi ko bakora imyenda bagiye muri made in Rwanda, abandi bakora mu nganda bakajya made in Rwanda. Kuki twebwe tudashobora gufata isoko, tudashobora gufata abantu bacu natwe ngo ibyacu bibe made in Rwanda? Ariko ubona ko rwose byarakunze abantu bababaza Papa Sava, bakabaza ibindi bihangano, kandi byose akaba ari iby'Abanyarwanda kuruta uko bajyaga kureba ibyo hanze. Ikintu nasanze kina banakurikiramo cyane si nibyo nibyo uba wagiye kubaha, ariko ikiza ni uko mu kwigisha iyo umuntu ako kantu yakarebye ukabona gafite wenda igihe karebwe iminota 6-7, ni uko icyo kintu aba yagitwaye mu mutwe. Ntago rero ni uguhozaho, ni uguhozaho tugahora tubishaka. Nk'ejo bundi naberekaga kera ukuntu bavugaga ngo uyu munsi ndabona amahirwe, nabonye umunyana, urukoma rwaguye ndeba, imbeba z'urumende zambukiranyije umuhanda. Nibyo bintu nashaka kugumya nibutsa abantu, nibutsa abantu utuntu twinshi twagiraga mu rugo, nk'umuntu ukomeretse yivuzaga iki, nkareba izo nshoberamahanga. Umunsi ku munsi iyo ntafite ishoberamahanga, mba mfite imiziro n'imiziririzo ya Kinyarwanda, mba mfite ubuvuzi bakoreshaga, ariko kagenda kaza ari akantu kagwamo ku buryo babitekerezaho. Utangira gukora Papa Sava, watangiye ukora utuntu duto cyane, iminota 2 gutyo, nyuma uza kugeraho utangira gukora ndende z'iminota 10, 12, 15. Abantu benshi baranavuga ngo vuga ko aho watangiye kuzigirira ndende bitongeye kuryoha nk'uko byari bimeze mbere. Mu by'ukuri niki cyatumye ufata icyemezo cyo kuva kuri twa tundi dutoya abantu bari bamaze kumenyera ubonaga bakunze, ugatangira gukora indende ziri hejuru y'iminota 10? Icya mbere kuryoha byo ntago nabyemera,
impamvu nabyemera nuko nyuma yuko nkoze iya mbere irengeje iminota 10 nibwo abantu nari nkeneye nababonye sinzi ni burimo kubyumva ibyo nkubwira nibwo nabonye abasubscribers benshi bashoboka kandi njya kubikora icya mbere cyaturutse ku bitekerezo by'abantu bavuga bati nta kantu duho umuntu bikamera nko guhekenya akantu umuntu agahitamira nta kinafashe ikindi nagombaga kwakiramo abantu benshi bose nago nabashyira mu minota 2 cyangwa 3 ntago byari bumundire byose no kugenda mbireba ariko nyuma y'ibyo ngibyo hariho no gucuruza icuruza igihangano cy'iminota 3 ntawe gihure n'iki minota 10 ayo mategeko nayo kuri YouTube abariho ntago ari kubera yuko mbishaka gusa ariko harimo na YouTube kugira ngo ikomere kugushyiramo publicity iyo minota 10 yakabaye hari ibyo byose rero umuntu yagiye nagiye mbirebaho ariko ngiyeho niho nabonye ko binyungukira kurusha ahandi ari naho abantu bahera bavuga ko ngo wakurikiye inyungu kurusha uburyohe bw'abantu uburyohe bw'abantu subundi abantu njya guhanga ubwo buryohe nari mbufite nta nyeka ko bidahuye kuko uburyohe burebera nyine uko urimo kubona igihangano niba mbere ntarigeze ngira igihangano kigira 80,000 mu masaha 28 nk'ubu ndagifite icyo nashyizeho cyarangije kuzuza 80 isaha zitaragera mbere nkabona arabaga mfite 20,030 nyuma yaho nshyiraho ikiminota 10 nkaba nibura ku munsi nshobora kubona abasubscribers 200 mbere narabonaga batarenze bangahe ikindi cya gatatu nanone nari nibagiye no kuvuga ari nacyo kinakomeye ni piratage buriya nicyo nari nibagiye kukubwira ibihangano by'iminota 2 nabishyiragaho babwo nabyo biri muri ibyo nendaga kukubwira ni nabyo buriya abantu benshi barekaramaga bashaka iminota 2 babikuragaho bahita babibika kuma telefone yabo no kuma status yabo urwo no rwego rwa piratage runakomeye cyane abantu batari banatekerezaho gukura igihangano cy'umuntu aho yagishyize ukagishyira kuri status yawe ukagishyira kuri Instagram yawe kuri Facebook yawe ibyo byose nabyo biri mu byababaje bamwe kubera yuko nyine byabaye birebire niyo yabishyiraho bitaba bigifite ya karite yifuzaga nabyo rero twabirebyeho wavuze ko no mu bijyanye na business aribyo byatumye utangira gukora ibihangano birebire mu byukuri yurebye izi episode 100 zakwinjirije ayangana gute binyuze muri uburyo rukumbi uzicuruzamo icyambere nago navuga ngo zanyinjirije umubare ungana utya burya kwinjiza iyo tuvuze kwinjiza ugomba kubanza kureba ngo natakajangana te hanyuma ugakora ikinyuranyo ugakuramo kareba byose ibyo biba bisaba imibare ariko icyo nakubwira kuri ubu ntago nahombye biracyari nyine ni nkuko uhinga ugasarura ibyagutunga ntago ndasagurira nyine banki ariko ntago nahombye ikindi nakubwira nuko impamvu nkubwira ko nahombye ibi ni bihangano byanjye bishobora kuzabaho kuzageza ngiye imyaka 50 naratabarutse kuko nibwo igihangano cy'umuntu kibi cyarubanda urumva rero nta na hamwe nahombye naba mbaye naranahombye mu mafaranga ariko umutungo urahari nayo uvuze uti ngiye naguze wenda ikibanza cya 3,000,000 nsigaye ubusa ntago uba wahombye